Sorry, sorry, sorry. Iyi filime rero ntabwo igenewe abantu badafite urukundo, abantu आ bakuru. रही हूँ। Ndaje, I coming, अरे ndaje. रुको यार। Buretse gato, ariko umunota uyu nguyu agize gutyo kwa agafu, kumbe ni umuhungu mama. Oh, cyapucu. तुम्हें जॉब मिल गई? Man, wabonye akazi? Hari umuntu nyine uzawukana, man, isanzwe igihe, ariko n'ubundi mfite akazi, yego rwose, ni ukuri nabonye मैं कब से तुम्हें फोन कर रहा हूँ यार। Ati nagerageje telefone yenda guhamagara, ariko njye nayo mbonye akanya, ntabwo nigeze mbasha kuba nakubona nyine ngo nkuvugishe, kubera telefone yawe nayigerageje biranga. Umukobwa naragira ati nibyo koko, batiri yanjye, man, yapfuye. Ati nagerageje no gushaka charger. पर तुम ये सब छोड़ो। Ariko man, ibyo ngibyo bireke। Job लग गई। Man, wabonye akazi, akazi k'inzozi zawe। 20 lakh का। Yego man, ubu noneho ngiye kujya mpembwa amaranka 20, nari mbizi ibyo, man, nari mbizi. Man, uri umusore w'imboga, ariko nawe uransingiza ugakabya. Ati ikindi kandi, ati gusa nanone nyine nkunda kumva nyine uburyo, man, nyine uburyo ubivugamo nyine, uburyo nyine ukuntu abantu nyine ukuntu bantaka, nta muntu wanga agatwiko, ni nkanjye ngiri kubabwira। जी सर, तो तुम Yego rwose nyakubahwa. Umukobwa nawe arahangara, akomeza arataka: yego rwose nyakubahwa, kandi man, uratandukanye, uri umunyabwenge. Aracyazamura, amuhereza amaranga: uri umunyabwenge, man, urenze ibyo ntekereza. Ubu noneho tugiye gusohoka, tugende tukwishimishe, turebe filimi, kandi man, nyine turishima. Man, ndumva ibi ngibi twabikora, ni ukuri wabikoze. Umusore yararebye, areba umukobwa, dore ibyishimo. Abantu bakuru, abantu bishimira ibyanyu by'ibyishimo ni bake. Nta kindi cyabaye, yavugiye mu ngingo: ndagukunda, I love you. Umukobwa, abandi barababwira ko babakunda bakanishima, iyo bamubwiye ko bamukunda ndetse ararakara. Sinzi ibyabaye mu buzima bwe. Nta kindi cyabaye, uwo umusore yaregereye, wumva amagambo। You stood by me जब Uko yakamwegereye, nta kindi amubwiye, ati wampagaze iruhande, cyangwa se wabanye nanjye. Ni umusore uvuga wabanye nanjye igihe ninjizaga amafaranga 5. Ati ibyo ngibyo ariko nawe urabizi ko byari bigoye n'ubundi muri uwo mwaka, muri uyu mwaka washize byari bikomeye। मैं 5 से 20 में पहुंच Ati गया। nibyo koko, no, ninjizaga amaranka 5, ariko ubu ngubu nsimbukiye ku maranka 20. Ibyo byose ni icyizere cyawe. Buri kimwe cyose rero uhari cyose kirashoboka, nta na kimwe kidashoboka. Iyo mpamvu rero igiye gutuma ngukunda, ujya untera amashaba kuko nsanze udatera umwako. Umusore ara nyine buriya umukobwa arajijingitanya. Thank you, Urakoze. thank you. Uwo babwiye ngo baramukunda, aho yagasubije ngo urakoze, nawe aramukunda, amubwiye ko akoze. Nta kintu cyabaye. Man, niba nibagiwe, uzi ko igihe cyageze, nakererewe, mfite kuba nagenda. Ariko se sha, mfite akazi kihutirwa, ntabwo nibukaga, mfite kuba nagenda nyine, nakererewe. None se wakerewe koko mu nzu yawe se? Noneho niwe ugiye kunsigara, iyi si inzu yawe? Nyine Oh, I mean, nyine icyo nshaka kuvuga cyane rwose ni mu nzu yawe, ariko nyine ndasohotse। Raju है ना? Urabizi ko inshuti yanjye Purja उसके message ashobora kuba hari wenda yagize ibibazo. Wumve, ndatekereza ashobora kuba yagize ibibazo, mfite rero kuba nagenda. Kandi ikindi, man, yanyandikiye nyine inshuro nyinshi, arandika, arandika. Ati rero kuba rero yanditse izo nshuro nyinshi, we turaza kubonana, man, mu nyuma. Wiyiteho, tekeye, wiyiteho. Umusore arabibona, umukobwa ntabwo ashaka kuba ari kumwe nawe. Bayise Butterfly World cyangwa Playa, uti urukundo rw'utunyugunyugu dutandukanye. Ni ikihe kibazo, man, ku buryo wirukanse ugahita uva mu rugo? Umva, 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 umva nkubwire rero nawe. Abakobwa rero hari ibintu by'ubugambo bagira. Wumve, umusore ari hano, uko bakamusezeye, yo bwaragiye. Wumve umukobwa uko yakagiye, haciye ingahe? We, ni ikihe kibazo ku buryo wirukanka ugasiga inzu yawe? Instant reaction था यार, it was Man, wowe hari ikintu utarimo kumva. Man, ibi bintu niba navuga ibi bintu byose ntabwo nari nzi ko byahurirana. Nagerageje, man, nyine ndashaka gusubirayo. Uzi ko mu bintu, man, yambwiye yihuta, ambwira yuko ankunda, man. Ariko urabizi ko abahungu nyine iteka ryose bo iyo you guys are dating sese ya. Turabizi, uriya muhungu, man, aguterese umwaka wose. Ati ibyo bintu rero ntabwo byakabaye nyine byagutunguye। Raju, मुझे एक बात बता। Ariko ubundi Prija, mbabarira umbwire, ubundi mbwira ikintu kimwe: ubundi uri inshuti ye magara cyangwa niwe inshuti yanjye magara? Ubwo ni ukugira ngo amushyigikire mu makosa. Man, nkeneye ubufasha bwawe. Sawa, ndaje mu rugo. Reka, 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 ntabwo ndi mu rugo, ndi muri terasi. None se Bukuru aracyari mu rugo? Man, ntabwo mbizi niba ari yari haciye ingahe. Koba urebe ninde, urebe bavayo. Genda urebe, kandi n'inzu yawe, genda urebe. Sawa, reka tugende. Tujyane basi, reka tujyane, ndakwinginze mwana. Undi niwe bubanjeyo. Rero niba uyu mukobwa niba adakunda uriya musore, ntabwo mbizi. Gusa disi ibyishimo ubona basangiye, ubona ko harimo akantu. Ntabwo rero ibyo ngibyo byari ikibazo umusore kubwira umuntu ko bakaje bageze mu nzu nta muntu n'umwe urimo. Wamuginga usigaye wirirwa मैं utagira अपने घर आ गया हूँ। Mwana, nyine ngende mu rugo. Sasa tugaruke ku musore. Umusore nawe nta kindi cyabaye, nawe yahise afata inzira, nawe aritahira. Ati: "Mwana, nyine gusa nanjye nibereye mu rugo." Ati: "Gusa mwana, njye mfite record ze zose nyine twagiye twabaga turi kumwe." Ibaze ariko mwana, ibaze nawe, ngaho reba nawe kabisa. Ibaze ubwiye umuntu utuje, utekereza neza. Ibaze ariko ari nk'ibyo bintu, ariko ari nk'aho bibayeho. Noneho warangiza wabwira umuntu yuko umukunda. Ibaze tumaranye, man, uriya mukobwa tumaranye njye nawe igihe kingana n'umwaka, ntacyo tutacanyemo njye nawe. Ndetse yewe nari ndi kumva ko man nawe ankunda. She loves me. Man yakabaye ankunda. Umukobwa nawe ahareteye cyane rwose, ni ukuri pe, uriya musore ndamukunda, ni umusore. Umukobwa nawe ati: "Cyane, nanjye rwose uriya mukobwa sweet ndamukunda." है, kind है, care Nyine man, uriya musore ni umuntu mwiza, ikindi kandi aratandukanye. Unarebye kandi man, nta kintu, nta bintu कब निकल गया ना, मुझे भी पता नहीं चला। Ati: "Njye uko mbibona nyine navuga ngo aha n'ahantu ari hose hazameze neza. Ndi kumwe nawe rero mba mfite amahoro, meze nk'ufite ubwishyu. Kandi ikindi man, ibintu byose biba byoroshye." Ariko man, hari ikintu ntarimo kumva nyine, ikintu ndi kuvuga, uriya mukobwa afite ikihe kibazo? Man, buri kimwe cyose ntabwo nzi ukuntu nagitwara. Wumve sasa umusore ahari ari kwibaza ati: "Ubundi uriya mukobwa ubundi afite ubundi ikihe kibazo?" Sasa umukobwa nawe ahantu ari ati: "Ikibazo rero mfite ni iki? Ubundi uriya mukobwa namenya namutwara nte, nabigenda nyine?" Umukobwa nawe ahari ati: "Ubuse man, ntakubeshye, biriya bintu ubu nabyitwaramo nte, nabifata gute, nabijyana gute, ibyo bintu nabivuga nte?" Ubwo ni umukobwa nawe ari kubwira mugenzi we n'aho aherereye mu rundi ruhande. नहीं है relationship. Man, biriya bintu man, sinakubwiye ko kuko byakaba byiza ko tukaba dufitanye umubano. Man, ese ubundi reka nkubaze, ubundi ushaka kugirana umubano nawe cyangwa? Man, nyine biriya bintu man bigaragaza ibimenyetso. Ati: "Rero umubano ikintu bivuze." Excitement का Ati: "Ubundi reka nkubwire, ubundi wigeze ubundi ugerageza aho ubundi akabuto, byibuze wumva uburyohe bwabyo ukuntu biba bimeze nese? Utabeshye, uburyohe bw'akabuto bujya bugutera ikibazo? Ubundi byakugenda kuba waradivorushije mu mezi 6. Niyo mpamvu man nyine uyu mukobwa, impamvu koko wa mugani adafite kuba yahita yakira uriya musore, umukobwa aragize ati: "Mu mezi 6 kuko waradivorushije, ni ukuvuga ngo watandukanye n'umukunzi wawe aragenda kubera impamvu ngo ni uko ngo yagendaga nyine avuga amabanga yose y'umubano we hagati ye nanjye." Sha, nibutse umuntu umwe sha. Gusa nanone ese ubundi ntabwo ibyo bintu ntabwo ubyibuka? नहीं। Yego kuko ndabyibuka. भूली तो नहीं। Ntabwo nabyibagirwa. शायद इसीलिए ना मुझे डर। Man, niyo mpamvu nanjye mfite ubwoba. Ariko se ubundi ubu niba What if I'm just not ready for Man, another relationship? niba ntabasha kuba byibuze basi nakwiyakira nyine kugirana umubano n'undi muntu, ibyo nabyo nabizira basi? Ni ikibazo umukobwa arimo yibaza. Isha को मुझे बताना होगा। Man, Isha rero, Man, ikibazo cye ntabwo yabyibuze ni icyo. Ready है। Rero mfite kuba namubwira yuko ntajya ambwira ati nditeguye cyangwa se ntabwo niteguye nyine kugirana urukundo nanjye. Ibyo bintu ntabwo yigeze abimbwira niba yiteguye cyangwa se atiteguye. Haciye ingahe, telefone hano irasona. Ko yagasonnye? Ah, hari uhamagaye. Ko yagahamagaye? Uraho? Hi. Uraho? Hi. Uraho? Hi. Uraho? Nyine iriya movie night है ना? Man, iri joro se ntabwo twagera tukareba akaga? Yego cyane rwose, ntari twayireba. By'ukuri iri joro nta n'ikintu nari mfite, nta twajyayo, ntaribi kabisa, ndahari rwose, ntacyo twasaba, tuze kubonana. Sawa. Okay. Baraserebura undi, ariko ntabwo biceka, ntabwo birimo neza no guserebura za sereburo nyine zo kurenzaho. Umukobwa ni nkaho ntabwo abirimo nyine, ngo ibyamubayeho ntabwo ashaka ko byongera kumubaho. Haciye ingahe, uko ndi yakaje fungura, afite n'ubwoba. Hi. Uraho? Hi. Uraho? Arasuhuzanya. Ha, turebe. Mana nyagasani, ndabyakira gute? Akira. Undi yazanye amaboko agiye guhobera, biranga. Ah, ayayayaya, nyine Okay. ndaguhobera gute? Sawa, ngwino mve kukugirira impuhwe, nkuyambiremo gake I got gake. your favorite faluda. Nyine nakuzaniye twa tuntu twava Thank you so much. I love Urakoze Faluda. cyane, nkunda faruda. Love. Uko urazikunda? Love faluda. Uko ukunda faruda? Yego, ndatekereje neza. Mana yanjye. Nyagasani, ndapfuye. Ubanza uyu mukobwa kuko ntabwo azikunda. Come on, Mukul. Mukundwe man, ibyo Come on. ni अच्छा लगा जान के कि तुम प्यार कर सकती हो। Ni byiza वो भी byibuze ऐसी चीज kumenya से ko hari ikintu जो तुम्हें gishobora पलट कर प्यार नहीं कर सकता। ibintu nk'iki ngiki जैसे ये byibuze falooda. kikwibutsa iby'urukundo man, na falooda man, n'ukuntu wayangaga। Don't make a big deal Man, about ibyo it. Man, wibigira birebire ibyo ngibyo man। तुमने अचानक से मुझसे पूछ Nyine लिया, ibibazo मुझे byawe सोचने का man। मौका ही नहीं मिला and मैं Ntabwo नहीं nigeze mbona amahirwe yo kubanza ngo mbitekereze, none ubu rero urayafite। का भी मौका मिल गया। Bitekerezeho, ufite amahirwe, bitekerezeho aha nyine। Come on, Mukul. Man, Mukul. You cannot force me to say I love you today. Ntabwo wakomeza kumpatiriza kukubwira yuko ngukunda। मैं तुम्हें force कर रहा हूँ। Kumpatiriza birahagije। मुझे नहीं पता, मैं Ntabwo ready nzi नहीं हूँ बस and I don't kano want to kanya talk about ntabwo it. niteguye ngewe, ntabwo nshaka no kuvuga ku ibyo bintu, babarira mpa amahoro. Umusore yarabibonye ko umukobwa ntabwo njye ntabwo abyishimiye, nta nubwo abikeneye. Ikindi cyabaye, afashe inzira arerekera। मुझे नहीं पता मुझे क्या करना है। Nyine man, ntabwo nzi man ikintu nari bukore। तुझे याद है Inshuti ye yaraje। Avinash के Uribuka साथ 2 साल relationship? Uribuka igihe nari ndi mu rukundo na Vanisha mu myaka 2 ishize? Warambwiraga, kandi ikindi wari unyitayeho, ikindi kandi wibuke ko nanjye wari umpangayikishije. Niyo mpamvu rero nanjye nifuza ko ibintu byose byaba sérieux nyine, ukabwiza umuntu ukuri, ntukomeze kumubeshya। देख, अगर तू Reba nawe। Feel नहीं करती ना, Niba utamwiyumvamo rero, तो let him go. mureke yicishe, hano kujya uhora umutesha umutwe, umutesha umwanya, ibyo bintu ntabwo ari byo. Niba uzi ko utamukunda, genda umubwire njye singukunda, umureke yigendere, ibyo byamunezeza. Haciye ingahe baje guhura, aje gukatira umuntu uyu nguyu, ubu ngubu aje gufata divorce nyine। तुम बोलो। Oya, komeza, bose bari bahuriye ku ijambo। Oya, nawe wakomeza, ntari arubahana, ikigaragara cyo aje abantu bakunde. Umbabarire, ntabwo nyine akabe naragufashije, naragwatirije, oya। नहीं Mukul, I am sorry. Ntabwo ari uko nyine wamatije, ahubwo wihangana, uri umuntu mwiza, uri umusore mwiza। तुम मेरी life में आए। Nyine nanjye nakishimiye kuba byibuze ngufite mu buzima bwanjye, ariko nyine ntabwo numva nyine man, we ikintu ushaka ni ukugira abana, ukagira umuryango, ariko njye ibyo ntabwo mbyiteguriye byose, umukobwa। Really sorry. Nyine man, umbabarire tu, ntabwo ari uko nanjye ntakifuje kukugira cyangwa se byibuze ngo mbane nawe, ariko ibintu byo kubyara no kugira ngo ehe। मैं तुम्हें relationship के लिए Ntabwo force nshaka नहीं kuba कर सकता। nagufusa kugira ngo tubashe kuba twakundana, ariko nyine bibaye nagira byibuze ikintu इस वजह से था क्योंकि nkwisabira। तुम्हारी पहली शादी toxic थी। Ese byibuze mu gihe waba umerewe neza basi, अगर ऐसा है तो utagifite मैं ready हूँ ubwoba, wait करने के लिए। Niba ari nayo mpamvu byibuze wenda nyine ibyakubayeho igihe cyashize byo biguteye ubwoba, nyine mu gihe waba wumva umerewe neza, byibuze wenda akaba agutegereje। Ya. Nyine ikintu nshaka मुझे नहीं kuvuga, पता कि क्या ntabwo करना चाहिए, nzi क्या neza नहीं, icyo nakora cyangwa n'icyo ntakora, but मुझे इतना पता है ariko nyine ubi hari ikintu kimwe ndiho nzi neza: ntabwo njye niteguye cyangwa se nshaka kuba nagumana nawe, ntabwo njye numva ko nshaka nyine ku mwihangane bantu bakuru ababeshya umukobwa। मुझे इतना पता है that I don't Nyine want to hurt you. ntabwo hari ibintu ntariho sure, ariko hari ikintu kimwe byibuze basi nzi मैं तुम्हारे neza। लिए ठीक नहीं हूँ। Man, kano kanya ntabwo niteguriye kuba uwawe, ndakwinginze umbabarire. Mubwije ukuri, kandi ikindi umbabarire. Urukundo rubaho bantu bakuru, gukunda ntabwo ari ubusazi cyangwa se ubugoryi. Hari abavuga ngo gukunda ni ubugoryi, ni ubusazi. Hari umuntu umwe nsuhuje, Imana imumpera umugisha. Sawa Aisha, ndakwifuriza ubuzima bwiza n'ubuzagezerwa bwiza. Ntabwo urukundo, niba umuntu atagukunda nta mpamvu n'imwe yo guhatiriza. Umusore nta kindi yakoze, yaramusezeye, ambwira ko atazongera kumugarukira mu buzima, yewe atazongera no kuvuga ngo aranamuhatiriza mu buzima. Umusore yiciriyeho ava aho ngaho, umukobwa asigaraho. Serivisi nawe mu mutima we ntabwo yumva. Umusore uko yagasohotse, iyi miryango n'izi nkomanirizo z'umuryango sinzongera kuzigarukamo, umuhungu wantunze, bye bye. Aranasezera cece mu gace, arimanukira, nta bintu byo gusara, nta bintu by'induru, byose ni ukubyoroshya. Hari ababigira gutya gutya gutya, ariko mbanza njya mbona hari igihe rimwe na rimwe njya nshaka kubimbwa. Ariko ndanagusuhuje, ndabizi nawe urankurikira। तो क्या plan है? None se man, niyo mipango plan कुछ ufite? नहीं, बस Nayo man. ये कपड़े जमा दूं, Ikintu mfite फिर ni अपन चलते ugutegura हैं। Imyenda, hanyuma hasigaye Shopping. ngisohokera. Tukajya no gushopinga. Ese si byaba ariko byaba bimeze? Hari umupira waguye hasi, umupira wakaguye hasi, undi yarawitegereje, we yakawurebye, hari inzibutso zamuje. It's okay. Sad or hurt. Man, ndabyumva nyine, birababaje, kandi ikindi nyine ibyiyumviro biranakubabaza nyine man. सब सही है। Man, byose bimeze neza, nimbeshya njye ntabwo ndi umwana. Urabona njye wajya ukambeshya। Hey, nyine हमारे दिमाग को urukundo जो समझाते nyine mu ntekerezo zacu hari ibintu bimwe na bimwe tutagerageza kumva, ariko nanone uko byagenda kose tuba tugomba kubyumva. Ndagerageza rero uko nshoboye kose, ndabyikuramo byanga byakunda. Iby'urukundo ntabwo ngomba kubimbwa, reka reka. Aya bavuga ngo gukunda ni ukubimbwa, ntabwo ari ububwa abantu banjye, reka reka. Haciye ngaho uko yakaryamye wa mukobwa wacu Isha, kuri ubu yavuye mu buzima bwe, amubwiye ngo nagende, nta mwanya mufitiye, ntacyo jamba. Mbabona mba mbabona nuko ugize gutya. Isha, मैं रात को लेट आऊंगा। Isha, boys के साथ है ना, मूवी के बाद डिनर का प्लान बन गया है। Ihangane, ntabwo nshaka kujya mbabeshya. Ndasubiza inyuma se gusa? Nasi gusubiza inyuma ni ibyoroheje. Ehe, akira mwebwe, nta kindi cyabaye. Umukobwa uko yakabyutse mu nda hari kumurya, ubonye yari afashe ntuze hakurya iriya ntabwo. Isha, मैं रात को लेट Isha, आऊंगा, वो ati iri boys joro के साथ है ना, मूवी के बाद baza dinner kuba का प्लान बन गया है। nakererwaho. Okay, no problem. बस आते टाइम ना पैड्स लाओ। Mwihangane bantu bakuru. Umusore yabwiye umukobwa ati iri joro ndaza kuba nakerererwaho. Ikigaragara cyo, icyo gihe umusore n'umukobwa n'ubundi bari bamenyeranye, bari abantu n'ubundi bamenyeranye, n'aba besto nyine. Mu besto rero nta kantu muhisha, nta kindi. Umusore yamubwiye ati ndaza kuza kuba njye ndaza kuza nkererewe, ndetse kandi ikindi ndaza gutinda kuko njye n'inshuti zanjye turaza kugenda nyuma yo kurya nyine ibya nijoro, turagenda turebe na filime. Mu Buhinde abantu bakuru kureba filime ni ikintu bitaho cyane koko. Umusore rero nicyo kintu yamubwiye ati byibuze ndaza no kunyura kureba filime. Umukobwa nawe ati nta kibazo, ati gusa nanone uze kunzanira udupadi mu gihe uraza kuba ugarutse. Pads? Padi, yego nyine, ni mu gihe cyanjye cy'imihango cyatangiye, kandi nyine izo mfite hano ni nkeya, ndatekereza rero ntabwo zaza kumarira umwanya. Ati gusa nanone we nugaruka uze kunzanira izindi padi kugira ngo byibuze nze kubona uko nyine mpinduranya. Nimvuga padi, abakobwa bo barabyumva ibyo ari byo, bari muri ya minsi yabo y'ukwezi, bo barabyumva. No mu Buhinde uzi ko bazita padi, we bavugaga padi simenye ibyo ari byo. Umusore ntacyo, reka mwansarire, oya, nta mpamvu man. मुझे ना इतना कुछ होता नहीं है। Ibyo ni ibisanzwe nyine, mu buribwe butoya mu nda, ndaza kumera neza. Ariko man, urabizi ko mpari ku bwawe, nta mpamvu n'imwe rero yuko nakureka wenyine. Ni ikintu nshaka kuvuga, ndabyumva kuri mu gihe cy'imihango rero ngomba kuba nakwitaho. Nta kindi cyakoze, arahamagaye. Umva muvandi, uyu munsi rero mfite yagize akabazo kihutirwa k'umuryango, turaza kubona ku muryango. Ngaho mbwira none. क्या हुक्म मेरे आका? Ni iki ni iki? Hot water, Umuyobozi wanjye, chocolate, amazi, junk food. Agashokora, amazi ashyushye, agashokora. या foot massage? Ati ikindi kandi nkagwiza n'akamassage k'ibirenge, ikintu cyose uri bushake. Ari kubyibuka, tangira ashaka kubona agaciro k'umuntu ari uko yagiye. Nyakubahwa, ndakumva nyine, gusa we njyewe ibyo bintu byawe byo kumbwira ngo ibiki n'ibiki, ubundi mbabarira umbwire, uzi ko wagira ngo uri nk'umwana w'imyaka 6, n'umwana w'imyaka 6 ntabwo ariko. Nyakubahwa, nakwandikiye message, we utangiye kunshyiraho amakosa. Ujye witonda mu bintu ubwira wa gikobwa cy'ikintu ze ubwiye ikintu shaho useless ga umukobwa w'imburamumaro. Yewe data, dore umukobwa, dore umutipe ukuntu ku mupira we handitse You're toxic boy. Mickey Mouse. Mbega umubosi yamwise ikintuze cy'iki kintuze kuriya umukobwa w'imburamumaro. Forget about your toxic Man, boss. byibagirwe man, bya boss wawe ikintuze nawe uri aho ngaho. Reka man, tugire ahubwo tugira ibintu twitaho. Ariko nta kindi cyabaye, umukobwa yaryamyeho byibuze ku musore. इतने पैसे नहीं मिल रहे। Nta mpamvu n'imwe man yo kumva uburyo bwo bwa boss wawe bigutera ikibazo rino joro man. Man, uravuga ni boss wawe. Ihangane bantu bakuru, ababeshya. इतने पैसे नहीं मिल रहे। Man, reka ibyo ngibyo birahagije, bikomeza kuvuga ibyo ngibyo by'ubugoryi bwa boss nijoro utaza no gukererwa. Ndabyumva ko uravuga ukuri. Ati iteka ryose kuko mba ndi mukuri. None tujye hehe, umusore n'umukobwa? कहीं नहीं चलना। Nta hantu namwe nshaka ko इधर ही tujya. खाना order करते हैं। Ahubwo reka dutange komande bagire icyo batuzanira। तुम्हारा favourite? Man, twa tuntu twawe। Ramen noodles. Libano desi, ibiraha byo kwa Macari, reka dutumize ibiraha byo kwa Macari. Urakoze और cyane। मुझे मेरा ख्याल रखने के लिए। Man, nyine mushimira ko wari unyitaho iteka ryose। Umusore n'umukobwa, man, nzaba mpari ibihe by'iteka ryose, nzaba mpari। We, ibintu by'ingirakamaro uri kumbwira ni ibiki biruta akazi? Ngaho mbwira ikintu cy'ingirakamaro kiruta akazi nawe wa gikobwa we. Umukobwa nyine yanatekereza ku musore no ku guess boss। What, क्या हुआ तुझे पता है? Man, ntabwo nakwifuje ko ibyo byakabaye byabaye। तू मानेगी? Boss wanjye w'ikigoryi noneho man, bazanye ubundi mu boss baze ko noneho yahise ananzamura man, ku nshuro ya mbere. Man, ibi bintu biratangaje ku munsi wanjye wa mbere. Mukuru, ibi bintu nabyumva yari kubyishima. Mukuru nanone. Atangiye atekereza kuri wa musore DJP, amutekerejeho. Ni nk'uwahuye na bucece. None se nyine tuje nyine, man, furaje right, rero. तू सही कह रही None थी uravuga यार। ukuri, gusa nyine hari ibintu tutakwirengagiza, ariko nawe nyine mu rukundo hari ibintu bimwe na bimwe tuba dukeneye nyine nko kuba वो एक इंसान twitamenyeho. जो आपकी खुशी में Nyine hari खुश umuntu होता है, wishimiye ibyishimo byawe, पड़ता है। urira nyine mu gihe nawe ubabaye. वो एक इंसान Ati uwo muntu rero अपनी हर चीज share करना ni wa चाहता muntu nyine uganiriza buri kintu cyawe है, वो एक cyose. इंसान जिससे Ati hanyuma uwo muntu akakwitaho, wabura yaba araka, yaba agize ati akumva ko akwiriye kwishima. Ati rero uwo muntu iyo aje mu buzima bwawe, uwo ni we wa nyawe nyine, man. Raju. Ati uwo rero Praju जो मेरे लिए वो मुकुल है। Ati n'umwe n'uwo nguwo, nta n'uwaruta. My person. He is my Ati mukuru rero niwe muntu wo mu buzima bwanjye, ndetse yewe niwe buzima bwanjye. Ati man, ni byiza byibuze basi kuba मेरी बात सुनो, ubitekereje. तुझे बाद में call करती हूँ। Ndagira ngo ndaza kuguhamagara nyuma, mfite kuba nagenda. Icyabaye, ta telefone mukuru yatangiye kumuhamagara, nimero ntiyayisibye. Hari abangana bagahita basiba na nimero. Umwe agahita asiba n'undi agahita asiba, ariko iwe disi nta nubwo yayisibye. Basi byibuze aracyafitemo n'uwo mutima. Arahamagara, ahamagara, bwa bukobwa bushyanuka nabwo buragira, ntabwo umurongo muhamagara ubashije kuboneka. Nta kindi abaye, kamamagare Akshay. Hi Akshay. Hi Akshay, ni ayi, yego Isha. Akshay, सुनो ना, मैं कब से Nagerageje guhamagara mukuru igihe kinini, ariko ntabwo yigeze asubiza. Mfite nyine ikintu cy'ingenzi nshaka kumubwira. Uyu munsi araza kuva muri Mumbai byiteka. Ngo iki? Araza kuva muri Mumbai? वो अपने home town. Ntabwo azigera agaruka. Mana yanjye! Noneho nawe yatangiye gutuka. Ni umukobwa nawe yabonye koko ko ibintu yakoze atari byo, bitanaryoshye, bidafite n'ubuzima. Nanjye noneho nawe kujya kumuhiga, nanjye ndaje aka kantu nkagerageze ndebe. Mba mbibona. Ewe data we, uw'agaciro ntabwo ari ngombwa wa mugani ko wiyubakiriza. Wa mugani hari igihe rimwe na rimwe haba hari abantu batari ab'agaciro mu buzima bw'abantu. Umukobwa rero nawe noneho yabonye ko umukobwa bije ari uw'ubuzima, ari ndetse n'uw'agaciro mu buzima. Nta kindi cyakoze, yaje ku kibuga cy'indege, arashaka ye, arareba ye umukobwa. Umusore agiye arigendera, yaje n'aho bategera bisi, anyuramo arareba ye, arareba ahantu hose gari ya moshi aho zijya n'ahajyayo, arareba ye, arareba ahantu hose. Bije yaravuze, umukobwa nta kintu yataye umutwe. Ni gutyo urukundo rumera. Urukundo rurasaza abantu bakunda, ntabwo namuseka. Gukunda ni kubimera, ni imico ibintu namwe bahungu. Ikindi cyabaye, yakamubuze. Ikintu wese yakora iki? Ni ukwihangana. Yararize, arihanagura, arapowesha. Ikindi cyabaye, yatahanye agahinda shahu. Mwana we, mbese niyahure, nimanike? Njyewe uyu mukobwa namugira inama yo वो kwiyahura. Right, उससे Uravuga बहुत बड़ी गलती हो गई। Man, ni ukuri nakoze ikosa rikomeye. मुझसे गलती हो Man, गई। yari amakosa yanjye yose, ari amakosa yanjye. सुकून, ikintu uvuze दोस्ती, understanding nyine ni ये होता है। ukwitananaho, kugirana ubucuti no I kumva. had it, but I lost it. Nakaba rero narabikoze, ariko ntabyo nakoze, man, ntabyo I lost nakoze, the man. best relationship of Man, my mbuze life. inshuti y'ingirakamaro mu Lost buzima the bwanjye. love of my life. Mbuze urukundo My rw'ingenzi mu buzima bwanjye. confidant, my best friend. I lost Man, my ni ukuri ikintu mbuze ni ikintu gikomeye, mbuze w'ibyiringiro w'ingenzi. Man, nyine mbuze nyine ikintu cy'agatangaza mu buzima. Reba hakurya, kumbe mukuru ntabwo yagiye isaha. Nta kindi cyabaye, undi yararebye, wow, yakarebye, aranaseka, aranamwenyura. Ikintu cyo nawe yashakaga byibuze basi kumva ko umukobwa anejejwe no kuba hari, ndetse na mukuru we. Ndakwinginze, urabizi ko nezezwa nyine, nkunda kumva iyo umuntu ari kuntakagiza. Komeza man, komeza untakagize. Nta kindi cyabaye, umukobwa yambere umusore. Abantu uri uw'agaciro, ndetse uri inshuti magara, ikindi kandi uri urukundo rw'ubuzima bwanjye. Umbabarire, nakoze ibidakwiriye. Yo, nta kindi cyabaye, undi yaramurebye. Nanjye ndagukunda, rya jambo nawe yashakaga, nanjye ndagukunda. Bucece mu gace, intandaro y'ibyishimo. Se mugira ngo ntitunagasoje? Ciao ciao, Imana ibarinde. Njye nari Mr Bucece Teka 100. Naho ubutaha mugakurikira tugiye kureba The Gloves, cyangwa se mukura mu kwizera. Naho ubutaha, Imana ibarinde. Ciao ciao.